Reka nongere nguhe ikaze, nongera ngushimira kuri wowe udahwema kudukurikirana gatanu ku kandi. Niba aribwo ukigera kuri iyi channel, ndagusaba gukanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'amakuru tukugezaho. Uyu munsi rero tugiye kuba twagaruka ku nkuru ya Edouard Bamporiki waje gukora ibitangaza muri gereza aho afungiye. Rero aza gususurutsa abandi baba bafunganywe hara muri gereza. Rero akaba aza no kubashimisha, ndetse ababwira n'amagambo abakora ku mutima, abesipaya kuba baba rwose abere cyangwa se bazasohoka muri gereza hari ikintu bize, aho gusohoka bakongera bagakora ibyaha nk'ibyo bakoze. Amwe muri ayo magambo rero twabashije kumenya ni uko Edouard Bamporiki yaje gufata ijambo, ndetse ajya imbere yabo aza kubatera ibitwenge. Nyuma yo guseka rero aza kuba yababwira, arababwira ati: "Turi ahangaha kuko tutarabere, ariko ntidukwiye kuzasubirayo tumeze nk'uko twaje. Tugomba kwisubiraho tukabona ko amakosa twakoze atari byo, kandi twakoze amakosa akomeye kandi bitari bikwiye. Kuba twese turi ahangaha ntago ari uko turi abere, kandi nuko dufite ibyaha kandi natwe tuzi ko twakoze. Rero kuba twasubira rero tukimeze nk'uko twaje hano muri gereza ntago byaba ari ibintu byiza. Rero buri wese nuko yasaba imbabazi, ndetse akaba yanemera n'icyaha cye niba hari ubutemera icyaha cye." Yakomeje avuga ati: "Nibyo koko turi ahantu hatari heza, ariko turi ahantu dukwiye kuba turi bitewe n'ibyaha byacu ndetse n'amakosa twagiye dukora, ariko ntidukwiye kuzagaruka mu gihe twaba tuhavuye. Byaba bibabaje kuba wari uvuye ahantu utahishimiye kandi nanone ukongera kuhagaruka. Rero tugomba kuba twaba abere bitewe n'ibintu tugenda tubona mu gihe turi ahangaha. Rero tukabona ko atari ibintu byiza. Nk'ubu ngubu nta muntu uri gukorera amafaranga se cyangwa ari gukora ibindi bintu by'inyungu ze rwose, ari gukora ariko atari kwinjiza. Rero ndabasaba ko rero twese twakisubiraho kandi tukamenya amakosa yacu twakoze, ariko tukabisabira n'imbabazi nk'uko kuko twemera ko twakoze amakosa." Bamporiki rero iri jambo yatambukije ryaje kuba ryashimisha abantu benshi bafungiye muri gereza. Rero nawe aho afungiye biza kuba byabatangaza, nabo rero bishimamo cyane, barishima rwose, bamukomera amashyi cyane. Ahatambukana umucyo nubwo ari muri gereza, ariko byaje kuba byashimisha abantu bari bafunganywe, ndetse bibabera isomo ry'ukuntu Bamporiki Edouard yasabye imbabazi kandi akemera icyaha ataruhanyije nk'uko bamwe muri bo bagiye babikora. Ni inkuru n'ubundi yatugeragaho kano kanya. Niba utarakanda subscribe, ndagusaba kuyikanda kugira ngo utazayicikwa n'amakuru tukugezaho gatanu ku kandi. Ibe byiza ko wakomeje kubana natwe. Ciao ciao.